Hari umuzamu wa Etensero kinyira match akaba na Patience ndetse no witwa Rihongo. Patience niwe bita bifata cyane kuko niwe watsinzwe ibitego bitatu. Ariko se. Cha. No bwo ngi nabonye ikinyira cyo tari mushize mu mpfuye. Oya nakwa mushira mu. Ntaga ari mpfuye. Namase nuko mere yagumwishe police mu mukino akaba yica akaba yica peri mu mutwe aryama mu segonda uzuko arya minota nk'icumi mu cyo cyakabiri akongeza itanu. Ubwo Patience ikubera yinjizwe ibitego byinshi uracyangurira wa Etensere ni wa Etensere nawe ariko cyane cyane goreka Patience kuko urumva yagombaga guserivinga ikipe ntibe wenda ikabakomeza ku mibare ishoboka hanyuma kuri kabiri hari utwo kubw'Imana Cedric Jay Polly se habura Haxel Mestes kubw'Imana yakoze penalite ya Indiya Espoir bakora krosi araryama umupira arawutahana akaboko atuma Espoir igaruka mu mukino ibona penalite hanyuma kuri gatatu twashyize uriya musore utakwizera Trezor wa Espoir wabonye ikarita y'umutuku hakiri kare turetse kubeshya nyine warangije Espoir niwe yazize niwe warangije Espoir wabonye ikarita y'umutuku hakiri kare umutima wa defense aritwa Rwabuhi Aime Placide cyane we nimero ya mbere Imfube wena uyu nususe ninde wabyitiranyije cyane Rwabuhi we nta kintu mana sinzi papa we kunda n'inshuti yanjye rwose Placide ariko nimba ari uko amaze iminsi akina hagati ubona nyine umutima wa defense bamukoreye amanoza nkangahe byose amukora amaperi ya imipira iciye muri akisi nkahanga none yari yabuze ahagarara duha none rubona se atari wowe watinze kuza gukurozinga nuzo igira gapo savateye ya gapo ntabwo ari gutuma yigi magnifique nuko agiye urebe no yari yabuze ahagarara yari kuza kumukumukumaza none se muri uramuha metere ebyiri muri surface de reparation wari igitego yo mpaye Christian we yari yagiye kuko ariko Christian nawe ariko ubundi niwe nawe ni Imfube ariko nuko hari uriya wanoze hari uba ufite ikarita y'umutuku kuko Christian yarajokotse dore ngo yari yazamutse kuko urabona yaragiye gusaba baro kunyanga ahita apanura agenda yes hanyuma ubwo kuri gatatu nuwo umutima wa defense ni Placide hanyuma Manzitseri nubwo imvura yari yaguye Manzi amaze kugaragaza impamvu yuko yibeshyweho kuba Kigali yaramuzanye uwitwa Peter Boravu si n'inshuro imwe by the way umuntu uza mu mashusho nabonye yamunywesheje amazi inshuro ebyiri Manzi ni umwe mu bantu bamaze iminsi ari gutenguha ku buryo bukomeye niba ngo nawe aje mu mpfu inshuro ebyiri zikurikirana ubu Axe ni Manzi ndetse na Placide uruhande rumwe ni Kwizera Trezor wa Espoir hanyuma urundi ruhande hari twe kubw'Imana Cedric aka Jay Polly hagati hari umusore bita Omar bamwita Speak buri muri ntuza muri Etincelles ukina gatandatu Sumuzi ujye usimbura Omar speaker cya speaker niwe ngo watengushye cyane Nyagatare ku rundi ruhande kuri karindwi karindwi rero twari turavuga tuti uko byagenda niko ariko kose karindwi soko si ya Ramadan no witwa Ramadan kabisa cyarama nubwo no kuri match ya Gasogi ari Imfube ariko no kuri match Ramadan bigenze bite kandi uretse izi matches ebyiri mbere yuko ikipe giguhamagara cyagira amazana atsinda agatanga message bahamaga ikipe giguha musize kera umwe mu bantu bameze neza umuhungu bita Ramazane kabisa n'umwe mu bantu batameze neza cyane umunani hagiye umusore we bantu ngo kuri match Musanze Regis yari ahari umuntu uteri yasa Eliasa ndakinye nabi match ngo yari yahamuca izuga muvanye mu gashyira mu witwa Sefa bwa ati ntacyo twakemuraga buryo witwa Elias ni ugomba gukina umunani mu gihe ku 9 ni umusore bitaruka yahushije igitego cyangwa ugomba gutuma ikipe ya Musanze tiyo baragema cyo gitego yahushije e contre 1 mu kibuga dukoya ukazi ya Musanze witwa ruka ko yahushije twese tubona ya depoje agomba kwitetereka mwizamu hanyuma ku 10 hari witwa Vincent Adams kare match warayirebye Adams amubonye kuri Bugesera na ntuzana Adams bamukuyemo kare cyane byanze Cedric amuhe baro yikaraga muri surface de reparation ayikaraga ategereza abo defenseur bose banze biro group abone kurekura umupira witwa Vincent Adams hanyuma kuri 11 hari witwa Kigeme Kigeme kabisa kuri match ya Espoir yahushije ibitego nka binga ya ma e contre e ya za save zose patience yakoraga inyinshi zari za Kigeme numwe mu bantu batengushye cyane kabisa ubwo undi muntu ariko warokotse nitwa Babo wa Samson Babo nawe ngo numwe mu bantu batengushye kuri na match ku buryo bukomeye cyane aha ngaha rero hakaba hari ikibazo gikomeye
kugeza aka kanya baravuga ati umusifuzi w'Imfube nuri utarabonye offside PCL niwe ariko ntanabwirekana namusoza rwose none se wakwirwa mu rwanda rumwe babirwanye tije baka Eric bimeze bite uruca aba Imfube ashuru hanyuma umusifuzi ni uruca abana ahubwo habaye ikibazo ni ku mutoza umutoza w'Imfube arabande mugire ndu mutoza w'Imfube mutoza w'Imfube se wapere ubwo ujya gushakira he nuri ya mu Ben Musa Ben Musa ni umutoza w'Imfube kare nani kugemera cyane rwose ni wifuye nani wone abatoza w'Imfube babaye Imfube juru nabyiri zikurikirana gapere kibazo Martin bamuhaye umutuku ubura ubura identite nuri rero babyura hakuno bona ikipe yatsinzwe ariko yakinye kandi ubona yatojwe nta identite turi kubona muri no minsi hanyuma se president w'Imfube namugira retired wanyu kubera iki kubera ko yabeshye abakinnyi yaratsinze match gutsinda ntago ari we watsinze kuko urumva cya mbere twavuze ko izo process zo kujya kuganira kuri prime stars erega kuvuga ni norama no gutsinda nabo bihuriye namutifirimo yabeshye abakinnyi umuntu arafata ikipe akoze ibishoboka byose ikipe iraye ingoma ibyo dushaka undi Shakundi. Oya none se uhubwo kwekuza umuntu harano. Ikipe iraye ku buryo butunguranye abantu batagomba kuba. Icyambere yemeye ko ikipe igenda bukiye kandi ubundi idesiza isigira abakinnyi. Ngo araba amafaranga mu ngurane. Ubwabyo ntabwo byari byo kugira ngo yemere abakinnyi ko bakwemeza ko batari burare muri lokale. Hari cyo bya fexes? Oya ibyo kwa fecta no kutafa. Oya rega turareba turebera kuri zirita. Rega zirita. Ibyo yakoze byatanze umusaruro cyane byo utaje. None se nka president w'umuperezida rankaje Juvenal yari igendera yarataye ikipe mwaka ushize. Ikipe gatsinze. Ntabwo uri kumugira umuntu. Bavuga ko ari Imfube. Oya ubwo ntacyo bya fexes ikipe. Ntabwo tumugira Imfube kuko ntabwo yarahari. Ni kuvuga ngo utaye ikipe nyine. Igatsinze. Ndavuga ngo ntacyo bya fexes. Umuntu nagira Imfube wa mbere ni uyu nguyu. Ni president w'ikipe watsinzwe match aziko kwitsindwa ikipe bisa nka biraza kuba bibaye confirmed kigiye espoir yagapinganye urutsiro urutsiro none se urutsiro ikibazo urumva wasanga arakoze ibishoboka byose ariko ubushobozi dukora bwo kwarinda retired ndakubonye yevuze impamvu ndakubonye n'umwe ngaruka ku gikombe nge nanze ahubwo fazari urutsiro na fazari akugira ngo umugire retired wamugira urutsiro cyangwa se ukamugira umwaperi yatakaje cyangwa se ukamugira erega nyine makipe yatsinze kibazo reka mugire impamvu yanjye wowe tensere wanane yo kujyana ikipe aha no wowe tensere umva ko wowe nuwa rayo rero umva impamvu mvuga nka bure wowe yatsinzwe we dafite ikipe yatsinzwe ta affecta na mahirwe reka turebe kuri zirita za ekipe kibazo nyine reka nkanjye ngitekezo nago wenda ntago turi bumwemeranye reka sana namukumushiramo kuko turatora aha ngaha ubwo mfite rimwe mwe mufite abiri mwanje kontsinda ariko kagarange impamvu yanjye no kuvuga ngo umuperezida impamvu namuhuze cyane kujana rezilita uko umuperezida umutoza we ashobora kuba intoranwa perezida w'akaba Imfube ugasanga umutoza yiyaranje ubuyobozi nacyo nko gura kwa etenseri iyo iza kugenda kuriya igatsinda muri condition mbi kwa kuri kwa mukura mukura iri muri condition mbi ugasanga umutoza nta waje muri komite n'umwe waje ku kibuga ariko batsinze ntabwo perezida w'ikipe bimugira intoranwa twe turimo tureba perezida watumye ikipe igenda kuri uwo munsi oya ikipe Rayon Sports yagize n'ibintu ahubwo bisaba akazi gakomeye ubuyobozi ngo akazi gakomeye cyose byo ko barara batari babipanze ahubwo impamvu wenda afande tutamushya mu Mfube ni uko hajemo Ben Musa bigaragara ko wenda bari batanze ibishoboka byose bakoze ibishoboka byose ngo bapere nibyo ndibona wakoze ibishoboka byose umutoza arinanirwa cyangwa se wakoze ahangaha Ben Musa agomba kwita byose aragutanga umutoza aragutanga niyo mpamvu wenda chairman wa pera ataza mu Mfube ariko nuwa Rayon Sports nagaza mu Mfube dore impamvu ni kukubwira ngo Rayon Sports aka kanya niyo gize juru ni ndende yakinye iminsi ibiri ufite nango president rero aho ngaho atagaragaje icyo bita umugongo ikipe yakubitwa rwamagana ariya yiriteguye match iri tayari ahubwo ubona n'umuntu horanwa na Juvenal agomba kwiyongera Juvenal we yazamo ariko nyine nuko ari intoza wa police muntu azaza intoranwe ebyiri Rwenari we arategura ibintu byose. Hari umuperezida wo kuzi. Imfube turakonfirma perezida Rutsiro. Wano wa itsinze match agapingana.
White and Sell. Kiri hirya cyo cyo muntu ubwo ubwo twafashe White and Sell nta kibazo twafashe inoke ubwo bubaye Imfube ariko warutsirira mwongereza warutsira gomba kumwongereza ngira ngo nukomeze Imfube tubonye ko ni patience umuzamu andetse no White and Sell cyane cyane patience niwe atengushye kubwo Imana Cedric kuri kabiri gatatu twa Kwizera Trezor yabonye karita y'umutugo muri match ya Espoir ndetse n'ikipe ya Jay Polly yabonye ruje yakoze peno nabonye akisera atabyemera yasaza arimo arasara ngo Jay Polly ahubwo abintora ngo ateze pe kubwo Imana Cedric yakoze peno witwa Cedric ntabyumva akisera ibintu byose yabihakanye aratangaza Jay Polly yatanze assist y'igitego mu muho y'ikikoko ni Imfube ikipe ya Mukura bari bayigaruye hanyuma ubwo twabonye ko hagati ni uwitwa speaker witwa Elias ndetse n'utwa Vincent Adams namazana uruhande rumwe urundi kigeme kuri point akabariruka ku ikipe ya Musanze president wa Enoke wa Tensel hanyuma musifuza aba peace Eric na Jijimana ndetse ubwo mutoza aba witwa Ben Musa girango nizo ntoranwa twitwa Musa mutoza nyamuri icyumweru cyose bari gutoza iki ntago byumva nakunda ariko reka tutegereze biracyashoboka ubwo nizo peni ntara mwatugiye kujya mu gikombe cy'amahoro rero peace cup imikino igeze muri kimwe cya kane yo kwishyura ndetse n'ibanza kuko uyu munsi harakinwa umukino umwe